yurebye iminsi dusohoyemo abantu benshi barangije kwibagirwa kwimura imana kwaraje niko gukuriho muri iyi minsi kuko iyo ureba ibikorwa abantu barimo bakora umunsi wawe wa nyuma utekereza icyo uvuga hiki uzaburi hehe uzaburi kumwe nande umuturanye ntago yahagera umugabo wawe ntiyahagera umugore wawe ntago azahagera nta muntu n'uyu numwe muzaba muri kumwe ariko ubitekereza hiki ubivuga hiki ese urabitegura ute ese aho ijuru rizakwemera umujinya wawe ubwibone bwawe agasuzuguro kawe gusuzugura umugabo kutita ku muryango wawe kudasengera umuntu ati biriya byose wakoze ni twebwe wakoreraga karibu bakaguhamagara wakabaye umunyabwenge wakwitaye ku iherezo ryawe hari abakivuga bahuragira muri ibyo byo kuvuga ngo twebwe twarasenze ngo kera ngo twajyaga dusenga umuriro ukamanuka ngo twavuze ubutumwa ngo ngewe narahanuye ngo ngewe ngo narasenze nari umugabo ntaga igihabwa intebe wivuga ngo narahanuraga ngo nuzuraga umwuka wera ahubwo reba wa mwuka wera wuzuraga uyu munsi uracyahuzura ese kwa kuntu wajya gubana n'Imana uyu munsi muracyabana nayo ubu Satani nawe asigaye afite strategy nyinshi cyane ku rwego rukomeye ahitsigaye hereza umuntu akazi nimukanguke buri muntu wese yongere atekereza abantu benshi bibagiwe Imana ariko ndabibutsa ko imirimo yose dukorera mu isi n'ubundi izo ni mureke twite ku iherezo ryacu uwakabaye umunyabwenge yakwitaye ku iherezo abantu twanze kumvira umwuka wera kandi umwuka wera ni wo Yesu yadusigiye umwuka wera twaramwime ntabwo tugishaka kumwumva ubu umuntu ufite iturufu muri iyi minsi ya none nkurikije ibibazo biriho nkurikije intambara ziriho n'indwara z'ibyorezo ziriho ubu umuntu ufite agaciro n'umuntu wahisemo kubaha Imana nta kintu na kimwe twemerewe kigomba kudutandukanya n'urukundo rwa Kristo ariko wowe inzara iraza ugata agakiza kwangwa biraza wabo mutawe agakiza ukagata kugambanirwa kuraza byamara kuza ugahita utagakiza ugahita uvuga uti njyewe mbivuyemo ariko hahirwa umuntu wihangana niba ubona ibintu bitagenda neza senga iyo wibutse cyage wajya guba uri ku musozi usenga winginga Imana ukavuga ati Imana dore ubukene buranyice mbuze uko ntunga abana mbuze uko ntunga umuryango wanjye kwiga ndabona bitarimo bikunda ugasenga ukinginga Imana Imana yaratabaye yakugiriye neza hari icyo uyishinje Yesu nashimwe bakunzi babaragwa Family TV amahoro y'Imana nabane namwe ndabasuhuje mu izina rya Yesu amazina yanjye ni Mariro zihaguma amahoro ndu umubyeyi ndubatse mfite umutware n'abana nanjye ndumwe mu babyeyi Yesu yagiriye neza nejejwe n'Imana mu mutima wanjye rero kongera kugaruka kuri kamera z'abaragwa Family TV ntago ari ubwa mbere nsanzwe nzatukaganira ijambo ry'Imana hari ibitaramo tujya dukora hari ubuhamya nagiye ntambutsa abantu mudukurikira rero umunsi ku munsi Imana y'amahoro ibaho umugisha muri abafatanya bikorwa beza turagarutse rero uyu munsi kugira ngo twongere tugane ijambo ry'Imana ariko ndashimira cyane abantu bajya badutelefona bakaduhamagara bakavuga ati rwose abaragwa Family TV turayikurikirana turabakunda ibiganiro bya inyigisho zanyu ziradufasha rwose Imana ibaho umugisha tubasabiye umugisha abaduhamagara bari hanze y'igihugu abari muri Amerika bago Denine turabasuhuje amahoro y'Imana abane namwe abantu bari mu Bufaransa abantu bari muri Canada yewe Imana y'amahoro ibagirire neza n'abandi badukunda bari hano mu mujyi wa Kigali no mu nkengero zayo turabasuhuje mwese mwese Imana ibaho umugisha karibu rero ndaje kugira ngo twongere tuganire ijambo ry'Imana murabizi ko kubaragwa Family TV ibintu tunyuzaho cyane cyane ni ibintu bihembura abagenzi kugira ngo twibukiranye kuko intego yacu dufite ni yo kugira ngo tuzaragwe ubwami bw'ijuru rero abagenzi iyo bagenda biba bisaba yuko umunsi ku munsi bagenda bahugurana bagenda baganira bakareba niba inzira zabo zirimo zigenda neza
aho bitagenda neza tukabikosora, aho bigenda neza tukabikomeza, cyangwa se mu byo tudakora nabyo tukagira ibyo twongera twiyungura. Rero uyu munsi ndagira ngo tuganire ijambo ry'Imana, nahaye umutwe w'amagambo uvuga ngo wakabaye umunyabwenge wakwitaye ku iherezo ryawe. Imana nidufashe. Mbere y'uko rero dutangira iryo jambo ry'Imana, munyemerere dusenge, duce bugufi imbere y'Imana kugira ngo Imana idushyigikire muri iri jambo ry'Imana tugiye kuganira, hanyuma ubundi tubone tuganire. Reka dusenge. Uwiteka Mana yacu, Mana ikomeye, Imana y'amahoro menshi n'urukundo rwinshi n'imbabazi nyinshi, turagushimiye uyu mwanya kutwemere kongera kuboneka kuri kamera z'Abaragwa Family TV, ni iby'igiciro gikomeye. Unyemere rero umwanya wose tugiye kumara hanga tuganira ijambo ryawe. Ijambo ryawe riraturuta, ijambo ryawe rifite imbaraga, ijambo ryawe ni inkota ityaye amugi yombi, ndetse ngo riramburuza impara rigakokora amashyamba. Kandi ijambo ryawe icyo waritumye byanze bikunze rirakizana. Niyo mpamvu rero nsenze kugira ngo ushyigikire, kuko wemeye yuko uyu mwanya nkubera igikoresho, nkakubera umuyoboro ugiye kunyuza mu ibyawe ukabwira ubwoko bwawe. Ndakwinginze kugira ngo ushyigikire Mama Horo, ntaba ari njyewe ugaragara, ahubwo izina ryawe rishyirwe hejuru. Nyemera rero nkubera akanwa, urangurure ubwira ubwoko bwawe. Ndasengera umuntu wese uzatega amatwi iri jambo ryawe kugira ngo bizagire aho bimukura, bizagire naho bimugeza. Umwuka wera abiherekeze kugira ngo bigire imbaraga mu mitima yacu. Twese icyo duharanira ni ukuzabona ubwami bw'ijuru. Icyo duharanira ni ukugira ngo tuzaharage ubwami bw'ijuru. Urakoze Nyaguhora ku ngoma. Bana natwe uyu mwanya kandi dushyigikire. Byose tubisabye Imana mu izina rya Yesu. Amen. Ye, murakoze cyane. Reka dusome ijambo ry'Imana. Tugiye gusanga mu byahishuwe ibice ni bibiri. Turasoma umurongo wa mbere tugeze wa karindwi. Niturangiza turaza gusoma muri Yesaya ibice bitanu umurongo wa gatatu. Reka duhere mu byahishuwe dusome. Urwandiko rwandikiwe Abefeso. Wandikire marayika w'itorero ryo muri Efeso uti: ufashe inyenyeri ndwi mu kuboko kw'iburyo, akagendera hagati y'ibitereko by'amatabaza birindwi by'izahabu, aravuga aya magambo ati: nzi imirimo yawe n'umuhati wawe no kwihangana kwawe, kandi nzi yuko utabasha kwihanganira abanyangeso mbi. Nuko wagenzuye abiyita intumwa kandi atarizo, ukabona ko ari abanyabinyoma. Uzi kwihangana kandi warenganijwe izina ryanjye ntiwacogora. Ariko rero mfite icyo nkugaya, nuko waretse urukundo rwawe rwa mbere. Nuko rero ibuka aho wavuye ukagwa, ahantu mwaca akarongo. Nuko rero ibuka aho wavuye ukagwa, wihane ukora imirimo nk'iya mbere, kuko nutabikora nzaza huri nkure igitereko cy'itabaza cyawe ahacyo nutihana. Ariko rero ufite icyo ngushimira, nuko wanga imirimo y'Abanikolayiti, iyo nanjye nanga. Ufite ugutwi niyumve iby'Umwuka abwira amatorero. Unesha nzamuha kurya ku mbuto z'igiti cy'ubugingo kiri muri paradizo y'Imana. Amen. Reka dusome rero muri Yesaya gatanu gatatu kugeza kuri karindwi. Aravuga ngo: yemwe mwa baturage b'i Yerusalemu mwe, namwe bagabo b'i Buyuda, nimudukize, njyewe n'uruzabibu rwanjye. Ikintu nari nkwiriye gukorera uruzabibu rwanjye nasize ni ikihe? Ko nari niringiye ko ruzera inzabibu, ni iki cyatumye rwera indimu? Noneho rero reka mbabwire ibyo ngiye gukorera urutoki rwanjye. Nzasenya uruzitiro rwarwo maze rwonwe rwose, senye n'inkike yarwo runyukanyu, kandi nzarurimbura. Ntiruzicirwa, ntiruzahingirwa, ahubwo ruzameramo imifatangwe n'amahwa, kandi nzategeka ibicu bye kurugushamo imvura. Kuko urutoki rw'Uwiteka n'ingabo ari inzu ya Isiraheli n'Abayuda, n'insina yishimiraga yabiringiragamo imanza zitabera ariko abasangamo kurenganya, yabiringiragamo gukiranuka ariko abasangamo umuborogo. Imana idutabare. Tumaze gusoma
ijambo ry'Imana amagambo y'Imana atandukanye dusomye hariya dusomye tumaze gusoma hanga muri Yesaya ibice bitanu umurongo wa gatatu turamanuka hariya iyo usomye biriya bice bitanu byose uko hatangira Uwiteka abarimo avuga ukuntu yagiriye neza Abisiraheli akabakorera buri kimwe cyose gishoboka ariko ngo yari abizeye yuko bazera imbuto nziza arangije agiye kubona bona ibyo yakoze nta gaciro babihaye abona nyine bakoze ibitandukanye n'ibyo yibwiraga buri Uwiteka yaribwiraga akavuga ngo Abisiraheli niba mbakuye muri Egiputa nk'abakura ku buretwa bwa Farawo akavuga ati niba mbajyanye mbakuye kuri kwa kubumba amatafari byari bibarembeje kuri cya kiboko bakubitwaga nkaba ngiye kubajyana Kanani nibagerayo nzabasanga imanza zitabera bazankorera bajye bantambira ibitambo Uwiteka nicyo kintu yari abategerejemo ariko bamaze kugera Kanani Abisiraheli ngo baragomye kuko iyo bavuga ngo rura rutoki ngo n'ubwoko bw'Imana bwa Isiraheli baragomye bakora ibyo bishakiye barasamana ibyo busamanye bivaho bajya mu butinganyi ubugambanyi ishyari urugomo ibyaha biragwira muri bo biba byinshi hanyuma Uwiteka aravuga ati ikintu nagombaga gukorera ubwoko bwanjye ntakoze niki ko nabakuye muri Egiputa nkabakuza y'amaboko yanjye akomeye nkabambutse inyanja itukura bari babuze aho banyura Farawo abatuze nkabambutsa nkabajyana ko bagize inzara bankabagaburira manu batari baza ahantu yarivu ye ko bagize inyota nkabaha amazi avuye mu rutare bakanywa ko nabakunye nyenda bari bambaye itigeze basazero n'inkweto zitabasaziyeho ko nabagiriye neza nkabambutsa Yorodani ko nagiye mbarwanira intambara nyinshi nkagenda ababisha babo mbabakura nkura mu nzira ababisha babo none ni iki gitumye ubwoko bwanjye bungomera ni iki gitumye bakora ibyangwa n'amaso yanjye kandi mbere yuko baza njya kuha bakura nayo narabihanangije ndababwira ati Abisiraheli ndabinginze mumfashe nimuramuka munamutse mugeze muri kiriya gihugu ngiye kuba muzambabare muzitware neza ntimuzibagirwe amaboko yanjye akomeye nakoresheje kugira ngo mbakure hariya muri Egiputa muzakomeze mukore ibyo gukiranuka ntimuzakore nk'ibyo abanyakanani aho mugiye bakora kandi ntimuzakore nk'ibyo abanyegiputa hariya muvuye bakoraga ahubwo muzakomeze mukore nk'ibyo ngiyewe nabatoje muzagendere mu mategeko yanjye ibyo mugomba kuziririza mubizirize Imana na buriya Abisiraheli yari yarababuje kujya bivanga n'abanyamahanga ibabuza kuzajya bivanga n'andi mahanga ngo babe bashyingiranwa babe bakorana ibirori urumva Uwiteka yari yarabihanangirije ariko ibyo bintu byose yabihanangirije Abisiraheli babirenzeho barangije bakora ibyo bishakiye Imana nidutabare cyane ibyo nababwiye ko umutwe w'aya magambo ndimo mvuga nawuhaye intego ivuga ngo wakabaye umunyabwenge wakwitaye ku iherezo ryawe buriya Abisiraheli bakiri mu butayu bakiri mu buretwa bwa Farawo bahoraga batakira Imana ku manywa n'ijoro akavuga ati Uwiteka watugiriye neza bakavuga ati nuramukudukuye muri ubu buretwa bwa Farawo tukabona tugejeje ahantu turuhukiye tuzakomeza tugusenge tuzakomeza tugutambira ibitambo ntago tuzigera tukwimura tuzakomeza tugukorere twebwe n'urubyaro rwacu duhisemo kugukorera Imana nyine yumva umuniho wabo yumva gutaka kwabo irongera ibagirira neza ariko Abisiraheli barangije bagezeyo baragoma aha ngaha twari turi kuvuga n'Abisiraheli b'icyo gihe ariko mu by'ukuri iyo urebye natwe muri iyi minsi dusohoyemo muri iyi minsi ya none ntago mvuga ku Banyarwanda gusa kuko ndavuga ku isi hose abantu urebye abantu barangije kwimura Imana kwateye mu mitima y'abantu hari abantu batangiye kera cyane basenga Imana by'ukuri bakabana n'Imana yewe abo bantu Imana yarangije no kubakora wenda mu bihugu barimo bajyana mu bihugu byo mu mahanga irabatuzi bagira neza bashyira ahantu heza ariko barangije bageze muri ibyo bihugu Imana yabagejejemo ubu deja barangije kwibagirwa bimuye Imana ahubwo muri bubita bimitse ibindi bintu hari abakivuga rero bahuragira muri byo byo kuvuga ngo twebwe twarasenze ngo kera ngo twajyaga dusenga umuriro ukamanuka ngo twavuze ubutumwa ngo ngewe narahanuye ngo ngewe ngo narasenze ngo umuntu arazuka ngo twa amagurupa makavuga ngo twarasengaga ngo abantu bakazuka ngo abantu bari bageze ku rwego rwo gupfa bagakira ngo twasengiye abantu barakira abantu bari muri bya bindi by'imirimo ya kera avuga ngo kera cyane ngo byagenda ariko mu by'ukuri
yurebye iminsi dusohoyemo abantu benshi barangije kwibagirwa kwimura imana kwaraje niko gukuriho muri iyi minsi kuko iyo ureba ibikorwa abantu barimo bakora hariya iburayibo abari mu mahanga arabo tujya tubasha kuvugana tukaganira baravuga ati twebwe rwose kugira ngo ubone ibihe byiza byo gusenga kugira ngo ubone uburyo bwo gusenga bufatika ati ni ibintu bigoye ntago mbega kubivangura ni ibintu bigoye ntago wapfa kumenya atusanga nko kugira ngo uzajye kubona hano ushaka kubona ijambo ry'Imana ko ngo ubone abantu musengana by'umwihariko musengane neza wumve isengesho rigeze aho rigomba kugira ugasanga umuntu afata ibirometero n'ibirometero akagenda ariko twebwe mu Rwanda twe tugifite n'amahirwe yo kuba twakabona ijambo ry'Imana hafi rero nicyo narindi kubabwira ngo uwakabaye umunyabwenge yakwitaye ku iherezo rye kuko imirimo ya mbere imirimo ya nyuma niyo izahesha agaciro iya mbere wowe muntu ukivuga ngo twarasengaga ahubwo reba ubungubwo uko Imana niza gukota ntago izareba biriya wakoze bya mbere murabizi neza yuko nari umugabo ntago igihabwa intebe wivuga ngo narahanuraga ngo nuzuraga umwuka wera ahubwo reba wa mwuka wera wuzuraga uyu munsi uracyahuzura ese kwa kuntu wajya gubana n'Imana uyu munsi muracyabana nayo ese kwa kuntu wajyaga ugira ibihe byiza ukagira igihe cyo gusengera abantu ko kugafata umwanya kavuga ati ngiye gusengera umurimo w'Imana igihe wajya gufata usengera korali yawe cyangwa ugasengera umurimo w'Imana uyu munsi uracyabikora nicyo naje kukubwira ngo twite ku iherezo ryacu ibyashize ibyo birashoboka yuko mu minsi yashize koko pe wabanye n'Imana ku rwego rukomeye birashoboka ko mu minsi yashize wakoze ibyo gukiranuka Imana ikabibona ariko ubu ngubu ko Satani ari umunyazi ko Satani ari umugome icyamuzanye ari ukwiba ari ukwica no kurimbura aho ntiyaba yarakunyaze aho ntiyaba yaragutwaye ikamba ryawe Imana nidutabare rero usomye hariya mu butumwa bwiza usomye hariya mu byahishuwe uriya hariya twasomye mu byahishuwe ibice bibiri uriya murongo wa mbere hariya kugeza kuri karindwi twasomye ibyo Yohana yeretswe ari ku kirwa cy'Ipatimo Yohana baramufashe bamuta ku kirwa cy'Ipatimo baravuga ati aho tumujugunye hari imbwa zizahamurire ibisimba by'inkazi bizahamurire ariko we ahageze nibwo yarushijeho kubana n'Imana cyane nibwo yarushijeho kongera kwiyunga n'Imana abana n'Imana ku rwego rukomeye ari nabwo Imana ya uhishuriye ikamuha ubutumwa bwari amatorero arindwi hari adusomyera mu butumwa yazaniye itorero rya Efeso arimo aribwira Yesu yarabwira ngo nzi imirimo yawe ngo nzi kwihangana kwawe uburyo utajya wihanganira abanyange sombi ariko nanone narangije aravuga ngo hari icyo nkugaya ngo nuko waretse imirimo yawe ya mbere uburyo wabanaga n'Imana mbere ubu ngubu ntago ariko mu kibana uburyo wakoreraga Imana mbere ntago ariko mu kibana uburyo wajya kugisha Imana inama ubu ngubu warabire ari byo n'Imana yashinjaga buriya Abayuda nibyo Imana yashinzaga abisiraeli ikavuga ati uburyo twajyaga tubana mwajyaga muntambira ibitambo uburyo mwajyaga munezeza ntago ariko mu gikora ubu ngubu nibyo Imana rero yarimo ishinja iratore ryo muri Efeso irangije iravuga ngo ibuka ahantu wavuye ukagwa ngo maze wihane nicyo ngicyo yabasabye kuko ngo nutihana ngo nzaza igitereko kitabaza ngikure ahacyo igitereko cyawe kitabaza ngikure ahacyo ariko muzi kugira ngo Imana ikure igitereko kitabaza ahantu hacyo ku buzima bwawe buriye impamvu ukibona ko gacyo impamvu ukibona ukiseka bikemera impamvu ukibona ibyo kurya impamvu ukibanye n'umuryango wawe impamvu ugifite urugo rwawe rucyubatse impamvu ugikora akazi bikemera nuko Imana itarakura igitereko kitabaza hacyo ariko Imana iravuga ngo nutaramuka utibutse ahantu wavuye ukaba ni nutibuka umurimo w'Imana wajya gukora kugeza kuri uyu munsi ukaba warawuparitse mu byo kuri reka mbabwire ubu Satani nawe asigaye afite strategi nyinshi cyane ku rwego rukomeye ahitsigaye ahereza umuntu akazi Satani yakereye ibirangaza byinshi byinshi cyane ariko noneho asigaye ashyiraho nutuzi atanga n'akazi pe umuntu agasenga akavuga ati Imana ndashaka akazi Imana ikamuha n'akazi noneho umuntu akava ku wa mbere akajya azageza ku cyumweru ari mu kazi neza noneho n'umwanya wo kugira ngo abane n'Imana ukabura noneho afite akazi kamuboshye
aragenda kirirwa mu kazi agataha yananiwe na rya teraniro ryo kumugoroba ntabasha kuvuga ngo reka ni inyanda yande ngende ndijemo no mu gitondo kugira ngo abone uburyo bwo kuvuga ngo reka senge bikamunani ugasanga umuntu neza neza yagiye mu kazi yarakamutse imbaraga zamushizemo bene da ndabwiye ngo niba Imana yaranaguhaye akazi ko gukora ako kazi ugomba kugakora kuko kagomba gutunga umuryango wawe nawe kakakubeshaho ariko muri ako kazi kawe ugomba gushyiramo kubonera Imana umwanya ukavuga ati nubwo nkora akazi ariko Imana nyibonera umwanya ariko zi uko jyewe buriya sinzi imyumvire ntago abantu bagira imyumvire imwe ariko jyewe ubugingo bwanjye burwaye ndi mu kazi kuko ubugingo umubiri se nturwara umuntu akajya kwa muganga ubugingo nabwo buriyo butameze neza burwaye jyewe nshobora gusaba n'uruhya nkavuga ati ubugingo burarwaye bukeneye kwivuza ngafata umwanya ngashaka Imana ngasenga naba nsenga ndi mu cyumba cyanjye ariko umwanya na uhaye Imana uwo mwanya nafata ndi mu nsenga ushobora kuzamfasha ukazamfasha no mu bihe bizaza ukangirira umumaro rero ikintu nandi kubabwira bene data ni mwihangane mureke dusenge mureke duhe Imana umwanya kubera yuko ibi bintu twirata ngo twakoreye Imana ibi bintu twirata ngo twavuze ubutumwa ngo bagiye ibi bintu twirata ngo twasengiye abantu mumenye ko imirimo yanyu izahesha iya mbere agaciro abantu pe bagiye bakorera Imana hari umuntu kubwira ibigwa akavuga ati gena nasengaga nasengaga yine hari nokubwira ati nasenza yirindwi hari nokubwira ati nabanye n'Imana naragendaga nkiraza ku musozi nsenga hari ukubwira uti yewe akakubwira ibitangaza ariko ndimo ndibaza ngo uyu munsi bihagaze gute erega nimureke ducunganwe n'iherezo ryacu uwabo munyabwenge yakwitaye ku iherezo rye kandi mbabwiza ukuri byange binuge uzaza we ntaga zatinda Yesu Kristo byanze bikunze azaza kandi naza azaza gutwara itorero impamvu aba yadushyizemo gutambutsa ubutumwa ubu ngubu inyigisho ziriho muri imisi ya none hari ubundi inyigisho zitakubwira kwihana sitakubwira ubwami bw'Imana uryo umenya kizo nyigisho hari makabazo inyigisho zivuga uburumbuke kuburyo umuntu ashobora kwigisha akava mu gitondo yigisha abana akavuga ngo Imana ibahaye visa ibahaye amafaranga ibahaye buri kimwe cyose ariko inyigisho nziza ubu ngubu ni inyigisho zijyanye no kwihana ibya Yesu Kristo Yohana atangira kwigisha yabwiraga abantu ngo nimwihane ngo kubera yuko ubwami bw'Imana buri hafi Yesu Kristo na waje yaravuze ati nimwihane nimwihane ubwami bw'Imana buri hafi aravuga ati kwa data hari amazu menshi ngiyaza kuba adahari mba mbibabwiye ko ngiye kubategurira ahanyu kugira ngo aho ndi namwe muzabe ariko mu by'ukuri bene da Yesu yagiye kudutegurira ahantu tuzaba we yaravuga ati mugende mwigishe abantu ubutumwa bwiza ndetse n'abantu bazemera muzaba batize hari abantu rero nabo bakimeze nk'aho bakiri mu mwijima batarabasha kwakira agakiza ariko nababwiraga iyi nkuru yo kugira ngo Yesu yaje gucungura umwana w'umuntu Yesu yemeye kwitanga igorogota ku musaraba amena amaraso ye kwari kugira ngo acungure umuntu uwitwa Yohana uriya watanze buriya butumwa abwira riya torero ryo muri Efeso hari ngo uko yabonye ngo ari hariya ku kivurwa cy'Ipatimo ngo ijuru ryaramukingurukiye ngo amaze rimaze kumukingurukira abona intebe n'uyicayeho abona ngo arangije kubona ngabona ifite igitabo mu kuboko kw'iburyo hanyuma ngo marayika ukomeye we arangije arabaza agenda abaza ngo mu ijuru abaza mu isi abaza ni kuzima aravuga ati ninde wabasha kujya mu isi ngo ajye gucungura umwana w'umuntu arangije ngo habura umuntu n'umwe wabasha kumanuka ngo aze mu isi ajye gucungura umwana w'umuntu yewe bibiliya iranavuga ngo icyo gitabo ngo nta n'uwigeze akireba kabone n'ibizima byanze kukireba abamarayika ntibareba icyo gitabo ndetse etse mwijuru no mwisi habura umuntu n'umwe wabasha kujya gucungurira Imana abantu mwisi ariko ngo Yohana ngo yarijijwe nuko abonye ko nta muntu bashije kuza gucungura umwana w'umuntu ariko ngo marayika ko be wamugira ngo ati wirira Yohana wirira dore intare yo mu muryango wa Yuda igishyitsi cya Yuda aranesha igishyitsi cya Dawidi aranesheje kugira ngo acungure umwana w'umuntu Imana nishimwe Yesu rero Nukuri Yesu yakoze umurimo ukomeye cyane. Umurimo wo kuducungura yakoze urakomeye. Niyo mpamvu bene data tukiri muri uru rugendo rujya mu ijuru nabingingaga ngo nimukanguke. Nimukanguke buri muntu wese yongere atekereza abantu benshi bibagiwe Imana. Ariko ndabibutsa ko imirimo yose dukorera mu isi n'ubundi izongera igapima. Hari indirimbo nkunda ikunda kuvuga ngo bamwe baramwibagiwe.
bibera mu binezeza abandi baracya mwibuka nibazagaruka kujyaniwe mu Kristo we jya wigenzura ko nta kiguza kubajije icyagusaba n'umutima ngo niwiyoroshya uturemo bamwe baramwibagiwe bibera mu binezeza abandi baracya mwibuka nibazagaruka kujyaniwe Imana ishimwe ariko abantu benshi barangije kwibagirwa Imana ariko mwene da ndakubwiye ngo ibyo uhugiyemo ibyo ari byo byose ongera wibuka Imana ongera wibuka umwami wawe Yesu wagupfiriye Golgota ku musaraba ongera uha agaciro amaraso ya Yesu Kristo yameneye Golgota ku musaraba wongera ugaruke mu murongo wongera uve mu bidafite umumaro wongera ubwira umwami Yesu umubwira uti ndaje we aracyari ku ntebe y'imbabazi aracyateza ibiganza ibyo bintu nkunda kubivuga ntabwo ikibazo ari uko wenda wagize intege nkeya ikibazo si uko waretse imirimo yawe ya mbere ikibazo ahubwo ni uko utagaruka ikibazo nuko utava muri ibyo bintu urimo ngo wongere uhindukire ubwami bw'Imana ku bwami bw'Imana buri hafi ku munsi w'urubanza buri muntu wese azahagarara imbere y'intebe y'Imana imirimo yose wakoze kuva ku wa mbere kugeza ku wa nyuma iyo mirimo yose wakoze izapimwa kandi buri muntu wese azabazwa ibyo yakoze nkunda kubibwira abantu nkavuga ngo buriya mu bintu tuzabazwa yewe n'inshingano tuzazibazwa ariko ikintu bazambaza bazambaza inshingano bambaza ati mama ho inshingano zawe warazujuje nk'umugore mu rugo rwawe bambaze barebe nimba narazujuje ntabikora neza ibyo bintu nzabigororerwa niba uri umwana mu rugo bazakubaza ati wa mwana we mu rugo warakiranze wujuje inshingano zawe nk'umwana mu rugo ababyeyi bakureraga cyangwa ababyeyi bawe warabakiranukiye wuzuza inshingano umubyeyi bamubaze ati wa mubyeyi wujuje inshingano zawe nk'umubyeyi kubana bagere ku bagabo bababaze wa mugabo inshingano zawe nk'umugabo wo mu rugo warazubahirije wakoze inshingano zawe uko bikwiriye banyuma barebe niba warabyubahirije ubihemberwa ariko niba utarabikoze ibyo nabyo ntabwo uzabihemberwa ibyo nabyo nyine bizaba byarabaye imfabuza ariko bene data icyo narinje kubabwira nababwiye ngo nimureke twite ku iherezo ryacu uwakabaye umunyabwenge yakabaye yita ku iherezo rye kuko iminsi turimo ni iminsi yanyu iyi minsi dusohoyemo Pawulo yarayivuze yaravuze ngo mu minsi y'imperuka hazabaho ibihe bigoye hazabaho ibihe biruhije ngo abantu bazaba bikunda bakunda imi abantu bazaba bashaka ibibanezeza abantu bazaba bashaka mbega kwimura Imana kuzaba kwinshi ariko arangije avuga ngo we Timoteyo wowe ujye uhunga ibyo ngibyo Imana nidutabareka duhunga ibyo twongere tugaruke ku mwami wacu twongere twibuke ahantu twavuye tukawa ariko nubwo ijambo ry'Imana ritwinginga gukora ibyo ngibyo ariko hariya muri Yesaya twasomye 5:5 nako muri Yesaya ibice 5 hari iyo umanutse hepfo kurikira umanutse hepfo 4:5 haravuga ngo nutihana ngo noneho ngo hari icyo ngiye gukora ngo ngiye ngo gusenya uruzitiro hanyuma rwa rutoki runyukanyukwe hariya muri ntuze mu byahishuwe ibice bibiri usomye biriya bice bibiri ukamanuka harahiriko ijambo ry'Imana rivuga ngo nutemera ngo kwibuka aho wavuye ukagwa kugira ngo wongere unkore ukore imirimo nk'iya kera hari icyo ngiye gukora ngo nzaza igitereko kitabaza cyawe ngikura hacyo Imana nidutabare bivuze ngo uko byakagenda uko ariko kose nuwanga no gukora iby'Imana iri kugusaba hari igihe umuntu yanga gukorera Imana Imana ibimusabye agifite uburyo agifite akazi Imana yarangiza kubera kwinakunda ubugingo bwe akazi kakamukuraho ikamwicaza yamara kwicara umuntu agatangira akavuga ati ngiye guhiga Imana koko noneho mbona uko nkora kandi mbona uko nyikorera kandi ufite akazi wakabaye muri ako kazi wakanejejemo Imana ugakora iby'Imana ishaka igitereko kitabaza Imana itaragikura hacyo mwene da igitereko kitabaza Imana yagikura hacyo bwa butunzi bwose wishingikirije ubukarangira jyewe ko uko mumbona imyaka ngize
nagiye mbona abantu bagiye bakira barakira pe barakira bageza ku rwego rw'uko bavuga bati turakize barangije barashita bajya hasi barakena bagenza amaguru n'inkweto ziracika barwara amavunja nagiye mbona n'abandi bari bari hasi hasi cyane cyane ariko hasuzuguritse mbona Imana yarabahakuye bahashyira mu cyubahiro ibashyira ahantu heza ibagirira neza Imana rero byose biri mu biganza byayo ariko nababwiraga ngo ni murike twite ku iherezo ryacu uwakabaye umunyabwenge yakwitaye ku iherezo rye ese ko muzi neza yuko Yesu yasize avuze akavuga ati bibaye ngombwa ko ngenda ariko sinzabasiga mwenyine nzaboherereza umufasha ari we mwuka wera ni uzajya baganiriza ni uzajya bamenyesha ibyenda kuba azababera umuyobozi azababera umujyanama ariko ndakubwiza ukuri ko muri iyi minsi ikintu kibabaje abantu twanze kumvira umwuka wera kandi umwuka wera ni wo Yesu yadusigiye umwuka wera twaramwime ntabwo tugishaka kumwumvira umwuka wera arakubwira umukobwa akakubwira ati mukobwa wikwikingira rindira Imana uyitegereze Imana izaza kandi izakugirira neza wapa kavuga ati rwose birarambiranye ntabwo nzi yuko igihe kizagera umukobwa akagenda kwihingira yagera mu rugo urugo rukamunanira kubera yuko yari ishyingiye urugo rwamara kumunanira ugasanga arimo arateza ibibazo avuga ati Imana ku rugo runaniye bimeze gute ariko waranishyingiye nako warishyingiye wagiye n'Imana utanayibajije utabanjije gusenga ntabwo ugeze ugisha inama Imana Imana nidutabaye abantu rero barangije kwimura Imana abantu barangije kwigendera uko biboneye ariko nababwiraga ngo uwakabaye umunyabwenge yakwitaye ku iherezo rye ese urimo urategura iherezo ryawe gute ko ku munsi wawe wa nyuma nta muntu muzajyana ngiyewe mama mahoro Imana nimpamagara ntabwo nzajyana n'umutware wanjye abana banjye ntituzajyana ku ifirimbi ya nyuma nigera bakavuga ati imirimo yose mama mahoro yari akwiye gukorera hano muri iyi si irarangiye mpamagawe imirimo nakoze niyizamperekeza nakabaye nita ku iherezo ryanjye muri iyi minsi nkaba ndimo mvuga tese Imana nimpamagara niyihe mirimo iza niyihe mirimo ijuru rizibuka ese uko nkiri mu isi narakiranutse kubera ko nyuma yo gupfa nta kindi kintu nzaba nimerewe gukora ariko turacyafite amahirwe kuko turi ubu hari ibintu byinshi bidatunganye dushobora gutunganya naje kubabwira bene data ngo nimureke twite kuki twite ku iherezo ryacu ubu munyabwenge muri iyi minsi ni umuntu wita kuri iherezo rye Yobu 28:28 ho haravuga ngo dore kubaho uwiteka nibwo bwenge no kuva mu byaha niko kujijuka ubu muntu ufite iturufu muri iyi minsi ya none nkurikije ibibazo biriho nkurikije intambara ziriho n'indwara z'ibyorezo ziriho ubu umuntu ufite agaciro ni umuntu wahisemo kubaha Imana umuntu wahisemo kubaha Imana akabigira igikorwa nyamukuru uwo muntu ni ufite iturufu kuko niyi ibyago byaza niy'amakuba yaza uwo muntu Imana ifite ukuntu imubundikira ifite ukuntu irinda umukiranutsi wayo ijambo ry'Imana ravuga ngo ibyago n'amakuba ku mukiranutsi ni byinshi ariko Imana imukiza muri byose ni ukuri ntago nakubwira ngo ibyago n'amakuba ntago bizaza umukiranutsi ni byinshi ariko Imana igimukiza muri byose biba bingombwa yuko ugomba gukiranuka ukarinda ugeza kugufa uri Yohana muri ari amatorero yandikiye n'itorero gisimuruna Yesu aribwira ngo nzi imirimo yawe nako ngo nzi amakuba yawe ngo nzi n'ubukene bwawe ngo nzi n'abagutuka ariko ngo nzi n'abagutuka biyita abayuda ngo kandi atari nabo ariko kandi ngo nubwo uri umukene ngo nubwo ufite amakuba ariko kandi ngo uri umutunzi Haleluya Imana ishimwe ni umutunzi kubera ko afite agakiza nubwo ibyo byago biho nubwo ayo makuba ariho Imana buri irabizi izo ubukene bwawe iza amakuba yawe ntumbwire ngo Imana ntago iza ubuzima ubaye ijisho ry'Uwiteka rihora riri ku mukiranutsi ahanyura hose aho yikatakata kwa kundi ubona wabuze n'ibyo kugaburira abantu uzenguruka mu nzu uvuga ati Mana aba bantu uyu munsi ndabaha iki uyu munsi ese ko mbona amakara ashize ko mbona ibirayi bishize ko mbona umuceri ushize noneho ko igihe cyo kwishyura minerivare kigeze ko igihe cyo kwishyura inzu kigeze ukabona amakuba ni menshi ukabona ibintu byose birangiriye rimwe ndakubwiza ukuri ibyo bintu byose Imana irabizi ku murongo nta na kimwe kivuye Imana izi ubukene bwawe izi n'amakuba uhura nayo ariko hepfo abwira isi muno na yaravuze ngo wihangane ibyo ugiye kubabazwamo ngo kubera yuko ngo mugiye ngo bamwe muri mwe bagiye no gushyirwa mu nzu y'imbohe
bivuga ngo hari n'igihe Imana yemera ko abantu bashyirwa mu nzu y'imbohe Imana ibireba umuntu akanarengana agashyirwa mu nzu y'imbohe ariko arangira avuga ngo muzamara n'iminsi icumi ngo mubabazwe ariko ngo uzakiranuke ugeze kugupfa ikintu Imana ishaka irashaka ko dukiranuka kurinda tugezeje kugupfa wivuga ngo hari impamvu n'imwe igomba kugutandukanya n'Imana n'ibyago se n'amakuba n'ingorane oya nta kintu na kimwe twemerewe kigomba kudutandukanya n'urukundo rwa Kristo ariko wowe inzara iraza ugata agakiza kwangwa biraza wabona utawe agakiza ukagata kugambanirwa kuraza byamara kuza ugahita utagakiza ugahita uvuga uti njyewe mbivuyemo ariko hahirwa umuntu wihangana kuko yabwira iratorero ry'isimune ravuga ngo wihangane kugeza ku kugeza imperuka ngo nange nkubikiye ikamba ry'ubugingo n'ukuri ntago Imana izaha ikamba ry'ubugingo abantu batihanganye abantu bihanganye bonyine niho bazambikwa ikamba ry'ubugingo nari naje kukubwira rero ngo wite ku iherezo ryawe nicyo kintu gikomeye nje kukubwira wikwita ku byashize ahubwo reba muri iyi minsi wakoreye Imana yego wagendanye nayo birumvikana ariko uyu munsi umaze kunanirwa nawe witekereje wakumva uburyo wabanaga n'Imana wakumva byararangiye wakumva uburyo kiwajya gusengera umurimo w'Imana byararangiye uburyo kiwajya kubabazwa n'umurimo w'Imana utagenda neza ibyo byose byararangiye keri wumva umuntu w'Imana yaguye yatentebutse wagiraga umubabaro mu mutima wawe agahinda kakakwica none kizakubwira ko urukundo rwagushizemo ahubwo iyaguye uravuga ati none nari narabwiye kunarabwiye kuriya adashobora kuzaramba n'ubundi yamye ari umunyabya ese ko Imana iri gupfusha mu karira urumva ari urukundo muyikunze niba umuntu yavugaga ubutumwa abantu bagakizwa abantu bakegera Imana uwo muntu akabagize intege nkeya ese wagize umutwaro wo kumusengera ese niba ubona ari mwene so uririmba namusenga namukorana umurimo w'Imana ukabona hari undi muco utari mwiza umwadutseho wowe ubikorera iki ukora icyo ubikora hiki ese uramusengera umubabaro uragutera ukavuga ati Imana biriya bintu byazari imbuzi umuvandimwe amarira yawe ukayereka Imana niba udashoboye kuko hashobora kuba ari n'umuntu kujya gusanga umubwire umuganirize bishobora kukugora n'urugero ubupfa gutinyuka umuntu w'umushumba cyangwa umuntu w'umunyacyubahiro mujye kumubwira ngo gutya na gutya ni ibintu bigwe kuko bari abantu ni abanyacyubahiro n'abo kubahwa Imana yashyizeho ariko hari connexion twebwe tugirana n'ijuru niba ubona ibintu bitagenda neza senga senga Imana ibone ko wababajwe n'umurimo wayo utari mugenda neza niba ari abo musengana ukabona ibintu birimo bigenda bidogera bisubira inyuma fata igihe usenge usengere umurimo w'Imana Imana nawe izakugorora izaguhingurana tukiri mu isi izadukubira cyangwa se kandi nanone si no kudukubira gusa itubikiye n'ubugingo icyo duharanira n'ubugingo buhoraho Imana yo mu ijuru idutabare ndumva twaganiriye byinshi ariko mu gusoza mwene data ndakwingenga ngo wite ku iherezo ryawe urupfu imperuka impanda y'Imana ishobora kuvuga n'uyu munsi turimo tuvugana yavuga ariko ndakwinginze ngo ubeho mu buzima bwo kwezwa nange mama horombeho mu buzima bwo kwezwa kuko buri muntu wese azajya yivugira ibye ngo nitugere imbere ya rwa rukiko nta muntu uzasobanura ibyundi ubu mugabo wanjye ntabwo basamubaza ibya mama mahoro ntabwo bazambaza ati mama moro ko yacumuye gutya na gutya n'ukubera iki ntabwo bazambaza iby'umugabo wanjye ibyo yakoze ntibazambaza n'iby'abana gusa bashobora kumbaza icyo nabikozeho ku myitwarire yabo itaragenze neza akavuga ati se warababwiye ese warabinginze se warabahendahenze ese warahanye se waratesheje biranga ibyo byo bashaka kuzabimbaza ariko hari n'igihe ubwira umuntu akanga kumva kuko burya ngo amatwi ari mu rupfu ntabwo yumva reka dusoze ariko mwene data nkubwira ngo ita ku iherezo ryawe Yesu impande itavuze none aha wajya kubona ukabona n'urupfu rurakomanze ruraje ese uramupfuye kano ka mwanya cyangwa njyewe mama mahoro ngapfa ese nakwakirwa ese imirimo yanjye yamperekeza ni ese ijuru ryanyakira ese ryavuga ati karibu mama mahoro ngwino witwaye neza ukiri mwisi cyangwa
abadayimoni nibo baza kunyakira bakavuga ati waradukoreye umujinya wawe ubwibone bwawe agasuzuguro kawe gusuzugura umugabo kutita ku muryango wawe kudasengera umuntu ati biriya byose wakoze ni twebwe wakoreraga karibu bakaguhamagara kandi warabaye munsi y'Imana biragatsindwa n'Uwiteka icyo twifuza ni kugira ngo tuzabone ubugingo buhoraho mbwira abakunzi b'Abaragwa Family TV ngo nimureke twite ku iherezo ryacu hariya hantu y'urupfu rukomanze narabibonye hari igihe umuntu arwara akarwara akaremba akagera ahantu kure aho imiryango idashobora kugira ikintu na kimwe ishobora gukora hariya hantu uburembye umeze nk'umuntu uri ku iherezo Yesu wenyine wakoreye niwe wenyine ufite kuza akakubwira ati wenda akakweza akagutwara ariko hari igihe kigera amafaranga ntakore hari igihe kigera ubutunzi ntibukore nta muntu ushobora kukugarurira ubuzima uko byakagenda uko ariko kose buriya nta muntu n'umwe ushobora kukugarurira ubuzima uko byakagenda kose niba Imana igutije ubuzima igutije uyu mwuka ukaba ukibasha guhumeka birakwiye gukora iby'Imana ishaka kuko mu munsi uyu mwuka Imana izaba yawisubije nuko rinda kubwiza ukuri ko nta kintu n'ikinakimwe uzaba wemerewe gukora ariko n'ukuri muri iyi minsi ya none birababaje biteye agahinda abantu bimuye Imana abantu bibagiwe Imana kandi n'ukuri beneda Imana irababaye ariko nayo iravuga ati ntago nzihangana nzaza nkure igitereko kitabaza ahacyo kandi nzareka urutoki runyukanyukwe ntako ntakoze ntako ntagize none se kuko iyo urebye ubona ikintu Imana itagukoreye ari iki iyo wibutse cyage wajya guba uri ku musozi usenga winginga Imana ukavuga ati Imana dore ubukene buranyice mbuze uko ntunga abana mbuze uko ntunga umuryango wanjye kwiga ndabona bitarimo bikunda ugasenga ukinginga Imana Imana yaratabaye yakugiriye neza hari icyo yishinje ko wavuga ati se ko nsigaye ndi umupfakazi aba bana nzabarera gute Imana ntacyo itakoze abana warabareze rwose dore waranabashyingiye nta kibazo ariko se mu by'ukuri n'icyo uri kwitura Imana wasengaga Imana ukavuga ati Imana uzanyubakira urugo mu rugo rwiza rw'umugisha Imana yaguhaye urugo rurimo amata n'ubuki ufite umugore n'umugabo ufite umugore ufite abana cyangwa se ufite umugabo ufite n'abana ariko icyo utuye Imana ni iki nuko Imana wayiteye umugongo mbibutse yuko roti ni ujya ukunda kubivuga ngo iyo utakaje icyateye Imana kugutabara bigucika nta makuri guhaye niyo mpamvu rimwe na rimwe ujya kubona ukabona n'abantu ibyago birimo birabisukiranyaho ari byinshi ugasanga umuntu yari afite akazi bamwirukanye mu buryo bw'amaherere ugasanga umuntu ubutunzi bwe burimo buritera amaba business ye ntiziri ntago iri kugenda neza kubera ko nawe wimuye Imana iri gukura igitereko kitabaza ahari hari n'umuntu ukubwira ati jyewe mfite icyifuzo rwose business zanjye zaranze ntago ndi kubona bitari kugenda neza nimumfashe mu nsengere mwasenga Imana ikakubwira ati kubera ko wansuzuguye kubera ko uriya muntu ntago yigeze anyumvira namubwije neza ya ngakumva niyo mpamvu nanjye nashyizemo akantu gatuma ashaka ariko bene da nimureke twiteze Imana umubaro kugeza ku rwego rw'uko iza no kugira ngo n'ibintu yaduhaye ibitwake Imana nidusitabare nsoza nababwiraga ngo itakwiherezo ryawe ku munsi wawe w'urupfu nta muntu uzaruhagarika umunsi wanjye wo gupfa nugira nta uzaruhagarika Jehova je ni uririmba ngo umunsi wawe wa nyuma uwutekereza icyo uvuga hiki uzaburi hebu uzaburi kumwe nande umuturanye ntago yahagera umugabo wawe ntiyahagera umugore wawe ntagazahagera nta muntu n'uyu numwe muzaba muri kumwe ariko ubitekereza hiki ubivuga hiki ese urabitegura ute ese aho ijuru rizakwemera ijuru rizakwakira mwene da ndakwinginze kugira ngo wisubireho urebe ibintu bidatunganye ibuka imirimo myiza ya kera wakoraga wongere uyikore wibuka ahantu wavuye ukagwa wongere wubahe Imana hanyuma nawe nindi mbwira abantu bamenye Imana ariko bakaba barafashe ibyayo bakabikereza ariko hari n'undi nawe umeze nk'uwibereye mu mwijima utazi riva n'irirenga ariko nawe Yesu aragushaka nawe usambana nawe usinda nawe uroga nawe ugambana ukora ibyaha bitandukanye
Yesu aragushaka kugira ngo acungure ubugingo bwawe. Kumwemera nk'umwami n'umukiza mu bugingo bwawe birahagije gusa akazaguha ubugingo. Satani nta kindi ashaka, yavanwe mu ijuru kubera ubwibone, ajugunwa mu isi. Akimara kumanuka ajugunwe mu isi, ijuru ryaravuze ngo wajurwe, niwishime unezerwe kuko sekibagukuwemo. Ariko wasiwe nawe nurira uboroge kuko umwanzi Satani akumanukiye. Satani we yaravuze ati nzashaka abo nzisasira, nta muntu uzaringeranamo, kuko ijuru ararize ukuntu rye ari ryiza. Ahubwo bavuga ati ntihazagira uzarigeremo, umwana w'umuntu we ntazarigeremo. Niyo mpamvu buriya rega nta n'ibihembo by'ibya Satani subona icyo ahemba ari iki. Uzashishoze urebe mu byaha, inyungu ukuramo ni n'utuntu ubona dukayangana, dukayangana tw'akanya gato. Buriya Satani agushukisha akantu afite ubuhiri gutyo, akoshya umukobwa akavuga ati genda usambane n'uriya muntu aguha amafaranga, akaba afite nk'ubuhiri, azi neza ko nugerayo uhita ukurayo sida, ugakurayo ibirwara bikagute, ibirwara bino birwara byandurira mu mibonano mpuzabitsina, akaba azi neza yuko nuhagera uhita utwara inda y'indaro, ugaseba, ukandavura, nawe akaguta. Dore ibyo aguhereza abafite ubuhiri gutyo. Satani ni umugome, ntimukamuha umwanya. Ni umugome, nta kindi cyamuzanye ni ukurimbura umwana w'umuntu. Ariko Yesu we mu cyamuzanye ni ukugira ngo intama zibone iki? Ubugingo kandi bwinshi. Reka dusoze dushimira Imana yabanye natwe muri iri jambo ry'Imana twaganiriye. Wowe uzumvira ijambo ry'Imana, Imana izagufashe, wigenze urebe imirimo yawe wakoraga, nanjye ndebe iyo nakoraga, hanyuma wigenze urumenye neza yuko uzaza we ntago azatinda. Yesu byanze bikunze azaza, kandi abera bazataha. Umuntu azasanga yiteguye, uwo ni wazagena. Njye hari igihe mba numva, hari igihe mba ntekereza nkavuga ati wabona n'imperuka iba nk'ijoro ry'ejo bundi nararyamye nka namaze nk'iminota 30 ndirimba yandirimba ivuga ngo umunsi mukuru wo kuramuka, nyuri hafi nibwo tuzaruhuka imiruho, amarira yacu azahinduka ibitwenge, tugiye kugera iwacu, haleluya. Mu nzozi nayiririmbye nk'iminota 30 kuvuga umunsi mukuru wo kuramukanya uri hafi, ngo nibwo tuzaruhuka imiruho. Bene da, ntago imiruho irangiye tukiri mu isi, tuba dufashe igihe mu ntambara. Ahubwo kenyera wambara ukomere, uhangane na Satani, uhangane n'izo ntambara, kandi urwane nazo uneshe. Nitugera mu ijuru nibwo tuzaba turuhutse imiruho, amarira yacu nibwo azahinduka ibitwenge. Naho ubundi ndakubwiza ukuri yuko nta hantu umwanzi atagira mu isi, nta hantu ho gukirira, nta hantu na hamwe hatagira umubisha. Naho bumva ngo ni muri Amerika bararira, naho bumva ngo i Burayi, ngo muri za Canada nabo bafite ibindi, wenda bashobora kutaririra ibyo kurya nk'uko nawe usonza ukarira cyangwa imyamba, ariko nabo bafite indi mihangayiko. Ariko ngo nitumara kugera mu ijuru, iyo mibabaro yose nibwo izarangira. Nanjye ndiyabifuriza kugira ngo tuzabane mu ijuru, nanjye numva nshaka kuriharanira. Imana izanshoboze, bakunzi b'Abaragwa Family TV, namwe Imana izabashoboze, tuzarangiza urugendo rwacu amahoro, kandi twibuke ahantu twavuye tukagwa, twongere dukore imirimo yacu nk'iyo twakoraga kugira ngo tunezeze Imana. Amahoro y'Imana n'abane namwe. Reka dusenge. Uwiteka Mana yacu, turagushimiye kubw'ijambo ryawe umaze kutugezaho uyu mwanya. Ndakwinginze kugira ngo umuntu wese wumvise iri jambo ryawe umuhereze umugisha. Jambo ryawe rirakomeye, ndakwinginze kugira ngo nanjye ushoboze umwigisha agabana n'uwigishwa. Ndakwinginze kugira ngo twese twite ku iherezo ryacu, duhereze imbaraga, kubera ko ntabwo twabyishoboza tukiri muri iyi si, tuba dufashe igihe mu ntambara. Ariko tanga imbaraga ku muntu wese uzumvira ijambo ryawe, umuntu wese w'umugenzi uri mujya mu ijuru, umugeni wa Kristo ahari, umuhereze kwezwa, umuhe kwambara imyenda myiza, umukureho ibizinga, ahubwo ahora atunganye, ahora ari mu buzima bwo kwezwa no gutungana. Nanjye ndifuza kuzemerwa mu irembo rirasukirwamo n'umucyo, maze kurangiza imirimo yanjye mu isi yose mpamagarirwa gukora. Nanjye nzakirwe, nibyo nifurije abera bose, nibyo nifurije abakunzi b'Abaragwa Family TV bahora badukurikiranye. Urakoze nyaguhora ku ngoma, bana natwe, kandi tugirire neza. Ineza yawe n'urukundo rwawe bikomeze kutubonekaho, tubisabye Imana twizeye izina rya Yesu Umucunguzi. Amen.